nizi impapuro ziraza gusohoka mu gitondo mwabonye urwa muheto yeah. none urwa muheto rwanditse rwanditswe before you rwa Elisa ese ko tuzi muheto niwe wagambaniye kidi waya ariyo wabaye wa mbere no gusinya rwa rupapuro ariko nanone ziriya mpapuro foruma yazo zirasa umunoteri wazo agaseya nafunzwe deja nawe muheto yatunguranye cyane byatunguranye cyane kuko no kumbuga nkuranyambaga uhitagona muheto se kandi ariwe wagambanye kandi ariwe wagize atya 27 ku isaha isamo ya ni minota 12 z'umugoroba yanditse message igira iti ngo ni misi muheto yanditse message igira iti wenda sinzi by'abandi gusa turi mu kwa kane deje iby'amabaruwa ntarazamo ukiri abaruwa ni ya 28 message ni ya 27 isamo ya ni minota 12 yego arandika ati wenda sinzi iby'abandi gusa for now rusi aramusubiza ati ubwo rusi bamwumve nka Elisa aramusubiza ati abwira kidi abwira kidi ti winyingingira urasanga kidi arambwira ati wijya muri ibyo bintu yenda nawe utazafunga ati winyingingira kugusiga no gusubirayo ngo ne kugukurikira kuko aho uzajya ariho nzajya kandi aho uzarara kuri sima yo muri gereza nange niho nzarara harakana abantu batatekerejeho muri iri interview ya mama wa Elisa yaravuze ati twahuburiye n'abandi baje kureba abana babo bakakubaza ngo waje kureba nde amaze ati baba misi ngo ye ubwo ntacyo uri kumvamo Right, Jaras Official TV, reka tubasuhuze, tubifurize kugira ibihe byiza aho muherereye, abadukurikira umunsi ku munsi mu makuru atandukanye n'ibiganiro tugenda tugirana na batumirwa bacu. Uyu munsi turi kumwe n'ubundi n'umuntu mumenyereye, si ubwa mbere tumwakiriye hano, kuko dukunze kuganira. Crema kuva ku muryango, kuva kuri DC Rwanda. Bimeze bite Jara? Ndaho. Yes, ashimwe. Impas. Aho kuki udatangira ni jambo ry'Imana. Arukuntu hosting mu pasteri. Akavuga ati utangira unyubaka. Ugushatse kuvuga ati utangiza ikiganiro bitewe n'umuntu. Ariko ngiye ndi umukristo man. Ese buri kristo. Ariko ndabyibutse. Sengera no muri Eperi hano hepfo. Aya, Eperi hano Kabeza. Abantu bajye baza kuza gusenga rwose tu dufatanye kuramya no guhimba Imana. Eh na pasteri wacu umushumba ndamusuje ajya kwica n'ibiganiro. Abantu batimvisha akamaro k'isengesho cyangwa se guteranira hamwe. Harabazi ko isengesho nta kibazo ariko hari n'abarakubwira ati nge ntaho najya gusenga ni mu mutima. Buriya baravuga ngo iyo abana b'Imana bateranye umwuka wera nabo uraho hafi. Ubwo urumva bafatanya kuri gisa myuka mibi ya satani mitego bashwanyaguza bagira bate ubwiye abana b'Imana bari hamwe rero like nka kuriya tuba turi kumwe mu cyumba mu isinagogi ariko bayita urumva isinagogi kanisa isinagogi naryo irakoreshwa turi guhimbaza uhoraho isinagogi ariko ubwo si mu makaritsiye urumva sinzi ubwo nizaza abafarisayo bajyaga mu masinagogi isinagogi ariko ni urusengero urasengera ibyo aribyo byose ariko urusengero rwa mbere ubundi ni umutima nawe urumva ko wemera ko umuntu ashobora kuba atagiye gusenga ariko akihuza n'Imana muri kuburira nanjye sindi umunyedini cyane hari hano nigeze kujya gusengera mu minsi yashize bitewe naho twabaga ho hakazanamo ikintu cyo kuvuga ngo bigende gutya hari abantu baba bari abanyedini cyane kuvuga ngo kubyo ashobora kukubwira ngo ntuzongere gusubira aha kubera impamvu izi n'izi ariko njyewe abantu bagaturika abadive abakinda senga hose ubu ngubu runtu ubwo nkaba nibere hano muri Eperi Kabeza muri Eperi Kabeza nawe ujye uzaduterana ariko nziza yanyuzamo darasi wasenze koko Jarasi ni umupagani. Ni umupagani ni winshira hiteka. Oya nago ahubwo abapagani n'Imana ibishaka. None se inka Yesu ntiyapfiriye abakristo, yapfiriye abanyabyaha. Uri kubyumva kandi Imana ikunda abanyabyaha. Ariko yapfire nawe urimo. Mo yapfiri sinzi yenda. Ariko ibyo ari byo byose ndi ariko ari ibintu byinshi umuntu yakwibaza ariko kirinda kubijyamo kuko ubutazi uko bimeze ariko ukemera ko Imana ishobora byose cyangwa se Allah bitewe n'uko abantu bimera n'imyemerere y'abantu
cyase Yesu Kristo kubamwemera cyase Yesu Kristo kubamwemera nabo cyase Muhammad intumwa y'Imana urumva ibintu nk'ibyo ngivyo ariko tutararenga naho ngaho jarase kuri ibyo bintu by'Imana niki ndarikomeza kwibutsa abantu ko hari abantu bakeneye kubafasha abantu bakeneye kubafasha ku bintu bigendanye na YouTube ni ufite ikibazo icyo ari cyo cyose cya YouTube mani uziko ubu ngubu hari ikintu wafunguraga AdSense kera ukibeshya nko mu Rwanda nta YouTube habi yugiye kwaka monetize uyilocating nko muri America cyase kindi gihugu kibamo yes noneho hari abantu bajye bakora amakosa na AdSense bakabyitiranya ko mu Rwanda itahaba bakahita bayilocating nka Uganda America cyangwa handi abenshi byababayeho abo bantu rero nibo warabikoze gutyo bikakubaho amafaranga akajya nko muri America nyamara wibereye mu Rwanda iyo wandikiye 0 7 3 8 5 8 8 15 kuri WhatsApp hari nabantu bankusoje ndavuga ngo giwanze ushyireho code y'igihugu ni price 250 cyase akamenyetso ko guteranya 250 7 3 8 5 8 8 15 abari mu Rwanda bo bahamagara kuri 0 7 1 9 12 42 8 6 6 bakagufasha ku kibazo icyo ari cyo cyose kigendanye na YouTube cyari cyo cyose YouTube ibananiye wundi barajugunye bahita kugira ati gende uyisibe rwose hari nabantu bari USA cyangwa se nahandi mbona abo muri USA cyane abo bikunze kunze kugura amashene asanzwe n'ubundi aranira agashaka k'amafaranga wenda azajya yabona kandi wenda yari iri ari US ngira ngo ibyo nabyo ibyo bintu rwose turabikora cyane uwe nibacishaga amafaranga yawe mu Rwanda kugira ngo abone kugeraho US ibyo bintu byakemutse nuko yita amafaranga uyafatira ahuri uba mushobora gufata ubushize ubimbwiraho neza wambwiye ko hari mushobora gukora transfer y'amafaranga va muri AdSense imwe ajya mu tukayajyana mu yindi AdSense yaho wowe uri kwifuza kubikoreshereza noneho ikindi n'abantu bo bumva bari US bari mu bindi bihugu byo hanze ntabwo twatunga YouTube cyane ngo zabaye created mu Rwanda ngo kandi turi muri America wapi niba wifuza kugura cyangwa kugurisha YouTube cyane turagufasha niba AdSense yawe warabuze pin mu minota myinshi ni minota 30 kuri pin kugura aba subscribers kubazamura cyase no kugura ama views ama watch time nibiki ibyo nabyo ni mukanya nkako guhumba donc service batanga itinda imara igihe ni iminsi 7 yes nk'abantu babakunda kubona mari used content kuri channel zabo zananiwe kuba monetize iminsi 7 niyo myinshi bishobora no gukemuka mu minsi 3 ariko tubaha iminsi 7 kugira ngo bibe garantie yes kandi kindi kiza wishyura nyuma okay wow reka twigire mu kiganiro nyirizina na gutumiye kugira ngo tuganire nizera kumeze neza ngira ngo duheruka kuganira nubundi tuganira kuri ishu za Miss Rwanda zasaga nkaho za tuje cyangwa se saga yayo yacecekeshejwe n'ikibazo cyaje kindi cyaje cyaba muri cyo ariko ku munsi wejo twaratunguye niko navuga hafi ya twese abakurikira amakuru hano mu Rwanda by'umwihariko y'imyidagaduro tukimara kubona ibyitabwa muri yombi rya Miss Elsa nabonye warambwiye ati ntukambaze ibyo kuri sitati ariko wavuze mpamvu ngakomojeho nuko wavuze uti mbahe operasiyo yose kandi wanabashije kugera aho mama we ari muraganiraho ubaye nk'uduha ukuri kubiri kuvugwa donc Samaria Crema ukurikije speculation ni nyinshi ariko wowe wigereye kuri tele ubundi izi staff za Miss Rwanda cyangwa se isaga ya Miss Rwanda mani ntagi ishobora kurangira mbere ya chogam yende iriya nama niba niyo twese tuzahita twimukira kuko azaba ari ifite amakuru menshi ku igikomangoma cyageze i Kigali byagenze gutya ariko ubu ngubu Miss Rwanda irakomeza ivugwe cyane urabona ejo hasotse urupapuro rumwe rwa Elsa mu gitondo hasotse urundi why not ejo kuri stati yanjye narapostinze ndavuga nti turi gupostinga ibya Elsa nyine kuko ari nabyo turi kuvugaho n'izindi mpapuro ziraza gusohoka mu gitondo mwabonye urwa muheto none urwa muheto rwanditswe before you rwa Elsa ari ibinano bahita banahuza bakavuga ati ese ko tuzi nk'ahite niwe wagambaniye kidi waya ariyo wabaye wa mbere no gusinya ruya rupapuro ariko nanone bandi bakongera kibaza ziriya mpapuro
foruma yazo zirasa umunoteri wazo agaseyana afunzwe deja nawe yego nawe arasa but byagenze bite kugira ngo zisimwe byagenze bite kugira ngo na Elisa nawe ahite atabwa muri yomba zira impapuro mpimbano kandi zifite aho zihuriye na kirya kirego cya kid deja nina yo baruwa mama wiwe yarafite jo aza kubaza makuru y'umwana we so izi saga za Miss Rwanda still zirakomeza zivugwe zirakomeza zivugwe umunsi muraza ko nibindi bishya ejo mo nibindi bishya ejo mo nibindi bishya bitewe n'uko habe ayimo ibintu byinshi bimwe bamwe barabyemera abandi ntibabyemera bimwe bamwe bo muri Miss Rwanda none hari nabantu bari kugenda batunga nta muhito yatunguranye cyane byatunguranye cyane kuko no kumbuga nkoranyambaga uhita gona muhito se kandi ariwe wagambanye kandi ariwe wagize atya ariko nyamara ibintu biba tukirengagiza ko ibyo ri yavuze ari bike ku byo twatekerezaga cyambe cyo ribo nta kintu ravuga kuri ari amajwi yasohotse bivugwa ko ari amuhito na Prince Kid yego icya kabiri bamwe bakekaga ibindi byaha byifatwa ku ngufu n'ibiki bagiye kubona abona ari bisohoye mu idosi yarezemo ibya Prince Kid harimo guhoza umuntu ndi ku nkeke bishigiye ku mibonano barimo ibiki n'ibiki ibyo abantu batekerezaga si byo byaba ari nabwo ngo n'ikintu kijyanye no gucuruza abantu bari no gucuruza abantu cyavuzweho cyane ariko cyavuzweho cyane ntabwo kigeze kizanishwa kuri byaregewe ubushinjacyaha yenda kizazamo mu rubanza yenda bizagenda bite ntawamenya but noneho abantu twatekerezaga ko bari aba miss aribo bagiye basambanywa turi ko n'impapuro zivuga ngo okay izo mpapuro nazo nago ziremezwa niba ari zanyazo cyangwa se atari zanyazo ariko se mu buryo bw'amategeko twazemera kuko ziriho mu noteri n'ubwo yatawe muri yombi noteri nawe muri article nigeze gusoma ku kinyamakuru kimwe vuga ko atemerewe buriya gukorera mu atafite ibyangombwa bimwemerera gukora ubwo rero ushobora gusanga hari indi mpamvu iri behind nayo tuzamenya isaba miss barahatirijwe ngira ngo ni kimwe mu byagarutsweho igihe mu nkuru cyanditse kivuga kiti mu byo uyu mukobwa Elsa atazirwa cyangwa se akurikiranwa harimo kuba yaragiye yegera aba miss akababwira ati ubuhamwe mwatanze ni mu buvuguruze mu nyandiko bigasanishwa n'ubundi no kuba notera rumwe nkuko byakekwaga cyangwa bakavuga bati yagiye ajya kuba mu noteri akazi mutereraho yo stamp urumva nyine style biracyari since reka nkubwire reka nkubwire kimwe mu bintu nzi nge nanahagararaho even nafitiye nibimenyetso okay yenda kuba si urwego ruri muri position yo kuba rwafata ibyemezo rwanavuga bikumvikana kandi ntubihinyuze kuko niko kazi kabo bashinzwe kuba ari byatangaza ko yagiye yegera abandi bantu muri iyo nkuru akababwe ariko nta nubwo ari naribu yigeze bitangaza ni umunyamakuru kuko umuvugizi wa ribu yavuze ko abangamira iperereza ndetse n'impapuro mpimbano yego ntigeze asobanura details uburyo cyabangamira iperereza so why not mutatekereza ko niba twabonye ibaruwa yo ku itariki 28 z'ukwezi kwa kane ya Miss Muheto tukongera tukabona iyo ku itariki enye ariko stamp ya noteri iri ku itariki 6 ya Miss Elisa Elisa se yashyizeho pressure Muheto kugira ngo asinye watarasinya vuga ati dore mbahaye urugero nacyo cyo umuntu yakibaza ariko nyine inzego z'iperereza niyo niko kazi kazo nyine bagomba gukora iperereza hanyuma hari abamisi bo bazi uburyo bahawe imikamba sibyo bakavuga bati kwebwe ntabwo dushobora kugendera muri uyu murongo runaka niba rero isuri kudupushinga gusinya ntabwo twasinya niba ari abandi bari kudupushinga kudasinya nabyo si tubikora donc bakiri naho hagati na hagati uri kubyumva niyo mpamvu abantu twakagombye kwirinda kuvuga before yuko ibindi bisohoka nubwo dushobora gukora comment kuri iriya baruwa ya Muheto kuko yagiye hanze nubwo ribu nta kintu yo iratangaza ariko kuba yenda noteri ari hanze ari muri gereza Prito Elisa ari muri gereza kandi noteri ari umwe no kuri iriya baruwa ya Divine ari umwe aho harimo abundi harimo kandi kabazo icyo akabazo ka mbere kubuziranenge bwa ziriya baruwa
kuko Ribu yavuze ko adafite ibyangombwa byo kuba yaba umunoteri wemewe mu Rwanda aho ni ikibazo deja n'ukwihesha n'ubundi n'umwanya udakwiriye n'ukwitirira ikintu udakwiriye aho harimo n'icyaha maybe kari naho Ribu iheri muta muri yombi ariko se niba abakobwa bose barasinye guys tujye twibuka ko bari abakobwa ntanda 18 irimo sibyo yego niba koko nkuko turi kubona amabaru abakobwa batwaye amakamba barasinye deja bo ubwa bafite ukuri even niyo nabonye muko ngo hari bashaka kuzavuguruza yenda ubuhamya batanze mu bugenza cyaha bakazavuguruza bageze mu rukiko ariko niba ku giti cyabo ubwabo baravuze ati reka dusinye kerekana none nibongera bakivuguruza ubundi cyambere cyo ikizateshwa gaciro bwa mbere ni ziriya mpapuro kuko yendo wazisinye atabifitiye ububasha ariko serika turebere yarite jaras ndakubwiye nti dore ngiforma y'urupapuro nsinyira ko naguhembye ntaraguhembye ntabwo nkurusha ubwenge ntabwo bishoboka sometimes nibwo nanakurusha n'ubwenge ariko ufite imyaka uhabwe na ikomerera mu mategeko kuba wafata icyemezo ushobora kubikora cyangwa ntiwabikora ubu ufite imyaka y'amahitamo and then ushobora kureba ukavuga uti kuki yabikoze gutya yego afite impamvu ye iyo mpamvu se niyo yateshwa agaciro tutitaye naga impapuro ntizifite value iyo mpamvu yiwe yatumye aba specific akavuga ati reka nsinye koko akavuga ati iryo reka mite mbihuza kuko tujye tugendana ku bintu bifite fact abantu batazajya bagira ngo tuzajya tuvuga ibintu nyine biraho bidafite ishingiro reka ndabanza mbasomere ibaruwa ya Muheto sibyo yego cyangwa tugende step by step n'abaturage bajye basobanukirwa ariko kamaro k'itangazamakuru n'abaturage bakageraho nabo ubwabo bakijajingira bakavuga bati bimeze bite n'iki kiriyo itangazamakuru riri netre rigomba kuba netre uko byagenda kose niba ufite n'uruhande ubogamiyeho rubogamireho mu buryo burimo ubwenge cyangwa bwawe cyangwa mu buryo bwawe ibaruwa ya Miss Muheto iragira iti kubo bireba bose gutanga amakuru njewe nshuti Muheto Divine Miss Rwanda 2022 ufite nimero y'indangamuntu nimero tutari buvuge nyuma yo kumva amakuru avugwa kuri Ishimwe Dieudonné alias Prince Kid ukekwaho ibyaha bifitanye isano n'ihohoterwa rishingiye ku gitsina yakoreye abakobwa bitabiriye amarushanwa ya Miss Rwanda mbinyujije mu nyandiko mpakanye ko iryo hohoterwa ntaryo nakorewe ari imbere y'amarushanwa mu marushanwa ndetse na nyuma y'irushanwa ibihembo byose nasezeranyijwe ndetse n'umushahara byose mbihabwa nta kiguzi na ruswa natswe cyangwa se ntanze aka kantu mukumve neza mbihabwa ntago ari nabihawe hari abantu bahise bavuga ngo none se ngo nabibonye cyane ku mbuga nkoranyambaga none se ngo imodoka ngo kitaraza mbihabwa ntago ari nabihawe uri kubyumva ni naho itandukaniye n'iya Elisa aracyahabwa arangije ku itariki 28 z'ukwezi kwa kane 2022 arayisinya nshuti Muheto Divine ashyiraho umukono na noteri ateraho kashe reka twite ko ibaruwa itafite agaciro da ku itariki ubwo naka kamisaje ndaza kuga gusharinga uze kukerekana n'abakurikiye Jara Sofisho biba byiza ya urumva yego tujye tugendana ibintu ku bindi birasibyo ku itariki 28 uwo munsi ku itariki 28 muri groupe imwe ya WhatsApp yanditse message ku itariki 27 ku isaha isa moya n'iminota 12 z'umugoroba yanditse message igira iti ngo ni Miss Muheto yanditse message igira iti wenda sinzi by'abandi se turi mu kwa kane deje iby'amabaruwa ntarazamo kugira abaruwa ni ya 28 message ni ya 27 se ti samoya ni minota 12 yego arandika ati
wenda sinzi iby'abandi gusa for now nuko nje nta ruswa nabonye muri rino rushano uri kubyumva yego ikamba naribonye narikoreye ndetse namwe mwaramfashije murantura I believe umuntu wese uri muri iyi group ibyo yabyemeza kuko ntago mwasinziraga and I thank you for that ndetse mwangiriye inama so I believe your support pushed me to work hard for that clone sinzi ababivuga wenda they have their own reasons gusa I believe this competition is fair enough iri rushanwa riciye mu mucyo bihagije uri kubyumva tureke ribu ikora akazi kayo ifite ubunararibonye bwo kurenganura urengana let's not come to any conclusion for now twe kugera ku mwanzuro akakanya izo ni message ebyiri zitandukanye mu bihe bitandukanye z'umuntu ngira ngo ashobora kuba yaranditse muri periode n'amajwi yasohotse hari hashize nk'iminsi bihubwo kidi afashwe ego ego kandi kindi iyo habaho ikintu nka kiri ha inibihuha biba byinshi and then wowe personally ni wowe ubugomba clarifying noneho abijyanye kwa noteri kubihamya we ibimurimo reka twe kureba yenda nuko muri kiko adakora nyina maranga mutima muri kiko akora ibimenyetso but reality reka man turabana tutararenga aho ngaho crema kuri reality uri kuvuga ko wa mugani ko kuntu amabaru wasa uretse wenda kuba kugika cyanyuma harimo ijambo risa nk'iri itandukanye n'iryo twabonye mu ibaruwa ya Elsa byo ntibyahuzwa no kuba impapuro ari mpimbano nyine Elsa wenda ashobora kuba yarakoze hamwe buri wese akamuha kopi cyangwa se wenda urabizi imikono iriganwa umuntu akavuga ati kora gakono kameze uku n'unda kora erega buretse mbaze nkubaze kwanza Elsa reka tujye kuri Elsa personally na mama yitanze ikiganiro kuri TV1 aravuga ati niba banakundana bitwaye iki reka tuvuge n'urugero barakundana byaravuzwe gusa iby'indabyo bamwe banabishingira ngo bakavuga ati ni fiance uri kurwana ni fiance exactly ibyo ni bose ni bakuru kandi buri wese agira amaranga mutima undi yakunda n'undi yakunda reka tujye muri reality niki kintu utakora kubera umukunzi wawe ntacyo mane niba umukunzi wawe ari muri gereza akakubwira ati uri hanze wowe nchakira ibimenyetso binchinju rega iyo umuntu afunzwe ubushinjacyaha bujya gushaka ibimenyetso bimushinja noneho n'umwunganira cyangwa abandi bantu nawe bakiruka bajya gushaka ibimenyetso bibashinjura ndasejara niba nshobora kuza nkakwegera nkakubwira nti ko nakoze iki cyaha ukaba waruhariye nda ukaba warabibonye ukaba waragize ukaba ubizi ubifite amakuru waje ukajya kunshinjurira umukunzi kafunze niriye gusa okay Elsa ikosa naribona muri biriya by'impapuro mpimbano sinabo nikosa ryo kubwira abantu ngo kuvuga ngo kubangamira iperereza ririmo uburyo bwinshi eida ushobora kuba yenda n'urugero warugiye kwita kuri ribu imodoka yakayipfumura ukarazwa ujye muri investigation ukayipfumura kugira ngo utabone uko ugenda kubangamira iperereza harimo uburyo bwinshi nyine niyo mpamvu mubwira ibi bintu bibisaba ko abantu bitonda yego yego ko abantu bitonda noneho niba harimo uburyo bwinshi undi abandi bakavuga bati Elsa yagiye gushaka ibimenyetso bishinjura Prince Kid kandi ibimenyetso byose nyine birashinjura Prince Kid yego niba se yarabishatse kuko ari umukunzi we akabikorera umukunzi mani ku mukunzi wawe wanapfa ari umuntu ukunda inkundo z'ubu ubundi iyo ubonye umuntu ubundi urafunga akavuga ati niko tuganya nebe ati kumbe burya nuko warunyihishemo hari umwe mu bahanzi ntari mu mentioning ku mpamvu zanjye wigeze kumbwira ati narafunzwe umukunzi wanjye araza arambwira ati rero umukunzi wanjye ntabwo waba ukati ino myaka ngo dukomezanye aha noneho rebe Elsa we afunzwe yitangira umujama uri kubyumva areme uziko ejo yanafunze ejo ubundi Prito yafashwe avuye no gusenga mama we yaranabivuze no muri interview sibyo akemera akajya kurara kuri sima just ari gushaka ibimenyetso byakura mu mutipe we abakobwa nibake cyane muri iki gihugu uvuga ngo hejuru y'ibyaha akurikiranweho yubahirwe ayi wanabibonye no kumbuga nkoranyambaga ewan wabonaga bari kumushima pe yahise ahinduka abonye na Rocky kwa Irene nabivuga ati
umugore nuriye ahinduka bimwe byo muri bibiliya urumva kamusomereje bibiliya ariko jara wagiye usoma wagiye usoma bibiliya ijambo ry'Imana bibiliya nayisoma kuba soma bibiliya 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 yera hari igitabo cy'umwanditsi witwa Rusi mu isezerano Rusi rya kera ni umwe mu banditsi w'ibitabo banditse igice kivuga kuri Elisa neza kabisa uri kubyumva abafite bibiliya muri nk'umuri Rusi igice cya mbere umurongo wa 15 uri kubyumva haravuga harimo namazina regeye ndagusa ni situation ya Misrani ti Naomi no ni bavuga Naomi naga ni Naomi muri bibiliya bari Naomi kwera igihe cya digital tuba turimo ubwo Esther muri bibiliya Nesta urumva hanini Naomi bavuga Naomi aravuga ati ubwo ndi kubaga ngiye kubasomera isomo ryo muri Rusi rihura neza neza na situation ya Elisa Rusi igice cya mbere umurongo wa 15 kugera wa 17 igice cya mbere umurongo wa 15 handitse ati Naomi aravuga ati dore muka mugabo wanyu asubiye mu bwoko bwabo no ku mana ye nawe usubireyo ukurikire muka mugabo wanyu uri kubyumva kugice ku murongo rero wa 16 murongo wa 16 uravuga uti Rusi aramusubiza ati ubwo Rusi bamwumve nka Elisa aramusubiza ati abwira kidi abwira kidi ti winyingingira urasanga kidi arambwira ati wijya muri ibyo bintu yenda nawe utazafunga ati winyingingira kugusiga no gusubirayo ngo ne kugukurikira kuko aho uzajya ariho nzajya kandi aho uzarara kuri sima yo muri gereza nange niho nzarara ubwoko bwawe nibwo buzaba ubwoko bwanjye imana yawe niyo izaba imana yanjye hanyuma igice cya 17 dusorezaho umurongo wa 17 Prito ugavuga uti aho uzagwa niho nzagwa bahampambi nihagira ikidutandukanya nawe atari urupfu Uwiteka azabimpore ndetse bikabije urumva ko kana akobwa nk'abari ya man mukogwa kwe man bakobwa b'ikigali baba baniyumva byatari man urumva ngo hari uwiteka turasimbuza ribu ribu izabimanire ndetse bikabije akabiga se kwa ngakeza mwabantu mwe nakaro gukira ari yo ngebira bimani bya bintu ni sawa cyane man ni man uri umuhungu niba mukatira n'imyaka 100 yabumva ku byibuze ari umuntu umwe uri kumusupporting udafite ikintu amuca tutitaye na cyane cyane ko niboroshye kumva umuntu uri kugusupportinga muri case irimo kumuca inyuma yeah exactly case bravuga ati waryamanaga n'aba miss 4-5-6 harabo byagenze gutya and then umwara gatinyuka akajya akarenga nari amajwi twagiye twumva akagira induga gwa mucyaha ari gushaka ibimenyetso bya gushinjura Man. Hari ibyo byo biramenyerewe iyo umuntu afunzwe akenshi nkuko wabivuze wa Mugani uretse umwungano mu mategeko n'abantu bababwira ati mugerageze bumwere ntabwo umuntu wawe yaba afunzwe ngusinzire mani fatira urugero ku mukobwa ukunda ntabwo wabona amahoro uryamye ngusinde cyangwa se reka dufatira urugero kuri mama wa Elisa mama wa Elisa muri kuri wamubonye ikiganiro wabonye niki kinatakora kugira ngo umwana we asohoke kugeza ugatabaza Madame Jeannette Kagame nta kintu kina kimutakora mani niba koko nibyo bintu yarakoze iyo mobilisation niba yarakoze iyo mobilisation ariko ngewe niba Elisa koko yarakoze iriya mobilisation ayikorera umukunzi we nahita wishyira mu mwanya we kumuntu ukunda yinde tureke niyenda ni nuko abantu babishyize mu by'inkundo kuko abantu bazi yuko nta nkundo bagira bo ku giti cyabo ariko ari abantu sutiri bagikunda mine ari abantu bagikunda bakigira umutima woroshye wawe nduvuga ati sinshura no gusinzira niba yari maybe ko rwose no muri niba yaravuye gusenga nasomye niri niki gice birashoboka nabyo ko yasomye iki gice atabuzagwa niho nzagwa kandi isti nundi bari bamaze n'iminsi banitaba kuri libo ku makuru mfite nkanjye nk'umunyamakuru bari bamaze iminsi banitaba ndetse n'abamwe barakitaba ngira ngo na mama we yarabimenshoninze aravuga ati yahamaga n'abasanze ye navuga ko nasanze iyo n'abamisi yes ubwo rero bivuze ko ariko nanone ukibaza
harakana abantu batatekerejeho muri iri interview ya mama wa Elisa yaravuze ati twahuburiye nabandi baje kureba abana babo bakakwaza ngo waje kureba ndi waje kureba ndi waje kureba ndi amaze ati baba misi ngo ye ubwo ntacyo uri kumvamo bikumvamo ko bitarera isa gusa icyo kintu nyumvise baba misi ntago ari uwo umubisi urumva ako kantu ushobora tibarazaga kubaza ati waje kureba ndi waje kureba ndi waje kureba ndi kandi nari kumwe n'ababyeyi babo ntago uri ari mama wabo misi bose ntago ari mama misi ubwo rero turategereza dushobora gutungurwa gutungura nabwo turakomeza dutungurwe haraza ibintu byinshi haraza ibintu byinshi kabisa sejo rushanwa ntibyahagaze yego cyane ryarahagaze temporary ariko iriya nagari rushanwa ryahagarikwa burundu byo byagorana byo impamvu byagorana twirebe ibibi ryabyo cyane ngo twibagirwe ibyiza twirebe ibibi byabaye mu irushanwa ntago umuhanda nuberamo impanuka abantu 20 bagapfa uzawufunga nuko abantu 20 bapfuye ahubwo bareba icyatumye iyo mpanuka iba niyo ari umuvuduko wagashinga Sofia and then ubutaha bigakosora nako ntago guhagarika irushanwa hari n'abantu nabonaga nyine bandika comment nk'izo kirushanwa ngo ahita rifunga ngo none ryari rimaze ikingo none ryari ry'abana b'abakire ngo none ryari ry'abana ngo bameze batya n'abatya no ntago irushanwa rishobora guhagarikwa bwo bwo rwose icyo kintu nani nshobora kugihamya ari mu kiganiro nagiranye n'umunyamakuru mugenzi wanjye nawe wanganiriza gutari hano mu Rwanda yambwiye ati Miss Rwanda ati kuvuga ngo ifite ikimari y'abanyarwanda ubwo nani twaje ku ngingo ivuga ko wenda no kuba wenda Miss Rwanda ajya no muri Miss World akaduhagarika ubwabyo nabyo ari ishema ariyo darapo riba rizamuwe ewana yarandabyiva ati se haragapfuka k'umucera kuzanira aha reka ibyo tubireke ubwo ushobora kuba utari uri muri iyi gihe berekanaga Miss Rwanda with impact byabereye muri Serena njye nari mpari reka nguhe ubuhamya baturage Elisa yavuje urushaza mu maso abo nabo yambwiye ko ari kampeni ngo yu nibe kampeni ariko umuntu umwe yakize kubera Miss Rwanda uvuje bangahe wowe bimbaza jaras kubera Miss Rwanda umuntu umwe yakize kadufata umwe nishaka ari publicity dushaka kujya gukora ku baturage ariko ni inyungu zabo nishaka bibe ari kujya kwirekana ko turi beza ni nk'aba bandi njya mbona bapinga abantu ngo bajya gufasha ngo bakitwaza kamera ubu bivuga wafashije nde ngo niba wanamufashije byimenye rero bitanga n'igitekerezo kubafashije kabira kamera niba ngiye muri kamera yanjye najya kugufasha nkitwaza kamera wishaka kunjajinga kuko wajya gufasha utajyanye kamera niba Miss Rwanda Elisa yarafasha abaturage nibashaka baba 10 nashaka baba 100 hari abana bishyuraga primaire se kugeza barangije secondaire birahari tutitaye ngo amafaranga yaza gate yaboneka gate ibyo twibireba ariko ture kuri uwo muturage wo hasi we ahubwo ufasha kubera ikintu kitwa Miss Rwanda arahari ubwo se si urugero rwiza ntiyaza agatanga ubuhamya na video zirahari mama binyamagabe bakuye mu sinzi ukuntu babibarabya ibindi by'imirire mibi ngo yarari mu mutuku ajya mu cyatsi urumva aba barahari ibyo bintu byabayeho kubera babigishije indyo yuzuye yemera gutya yigera gutya reka nazira campaign zirakonta Miss Jolly ntiyajyanwaga ku kirwa iwawa kujya gutanga ubutumwa n'ibiki ya ibyo ni bimwe mu bintu n'ubundi wa muga ni bitatuma Miss Rwanda ihagarara tugomba kwirengagiza Miss Rwanda yakoze kandi bikagira undi mumaro Crema wenda ubona ari iki twakwitega muri iyi saga nkuko wavuze uti chogam niyo yonyine mbona ishobora kuzaza isaga igacecekwa ubwo ni muri media ariko nanone mubiza mubigira muri media biragenda biba bishya umunsi ku munsi kuri analyse yawe nk'umunyamakuru ukurikirana ubibayemo igihe kirekire nibiki bindi dushobora kwitega wumva icya mbere cyo iki gisubizo nakiguha hari umuntu wabaje ngo mu minsi yashize twakoranye ikiganiro ambaza ngo Miss Rwanda ngo urayibona he ngo mu minsi iri imbere akubwira ntitegereza gato n'ejo ushobora kubona ryahagaze
deja byarabaye ishanwa ryarahagaze sometimes ari nijye abantu bavuga ngo ahango ngo man ngo mamufite namakuru ariko predicting ukavuga ati ibi bintu birashoboka ahubwo harakurikira hiki harari kuvuga ngo ngo bamburwa amakamba yeah yeah kimwe mu biri kuvuga ndetse ari nabavuze bati guhagarikwa kwirushanwa biragaragaza ko muheto nyine ugatakira imisi biraterwa biraterwa na kibazo nirinze kuvuga kuri muheto cyane reka tugire ikamba cyangwa biraterwa n'ikiri bukurikira ibaruwa oya biraterwa n'urukiko ruzaterwa n'urugi nibabona kuko yabahaye kubera ruswa yenda abo bazabahaye irushanwa ubundi se bwo bari bakanyine mu buhe buryo bakariha abandi se rigabikwa n'abandi se ku byahagaze ikindi cya kabiri Prince Kid ashobora no kuzaba umwere hayo umwere akaza akagaruka rwose akavuga ati fata Miss Rwanda yawe kuko ibyo twari tugukurikiranye aho twasanze yenda nta shingiro bifite kugeza ubu ni umwere kugeza ubu ni umwere kuko nitangazo rwagarika Miss Rwanda riravuga ngo kubera ibyaha akurikiranyweho nirivuga ngo kubera ibyaha yahamijwe abantu batageze aho ngaho rero Kid yaba umwere akaza ejo mu gitondo bakamubwira ati rwose dore irushanwa ngiri ni ryawe kuko yafunzwe ari irye uri kubyumva noneho ufungwa barare ibyo rusanga ukere umwere kubuzimenyetso yenda cyase byagenze gutya cyase byagenze gutyo kuko ni kenshi abantu bajya bababere ni ibintu bisanzwe uvuga ati noneho irushanwa yarisubirana ati yes sorry bwo muri ushobora no no kuba batatanga n'umwanya wa ko bibarizwa muri ministeri y'urubyiruko n'umuco ku isoko rya waryo kuko deja nyiraryo aracyari gukurikiranwa ntagara hamwa ahubwo igihe ya abaye greedy yahamijwe n'ibyaha icyo gihe nibwo noneho ababijejwe bashobora kwita bavuga ati irushanwa turi kwe muri umunyabyaha kuko urukiko rwabihamije turikiza ahangaha niho hano rero mbona irushanwa naho wisuvuga ngo ngo bagiye kwita baritanga nawe baritanze ejo akaba umwere ashobora kuza akabarega mwese jara ufite butike yawe urangije uragiye gufungwa yenda n'urugero uretse ketwe gufata na butike n'ibibanza yenda bimwe bya kera ugasanga umuntu yigaruriye iwawe yarazunguye cyo gihita umufiringa kirego karega still nubona cyari umwere deja ntibyagutungura neje ugiye kumva ni umwere ande nakagaruka gasubira nibye imitungo ye ni private company yiwe yes byose birashoboka mu gihe tutaramenya imyanzuro y'urukiko So rero Crema hari ikibazo sinzi n'uri bukinsubize uburenganzira bwawe mu byavugwaga nkuko nawe twaganiriye warambwiye uti kimwe mu bibazo nabajije Prince Kid I personal ni uburyo abakobwa bari muri timu ye kandi ari aba miss bakaba bari kumwe muri organization byarenga icyo hakaba harimo kuvugwa bati bamwe bashinje abandi bashinjuye bamwe bacecetse abandi bifashe donc turi kumva byinshi mana reka nkubwize ukuri buri mukobwa hariya azukuri kwe kuri mu mutima pano kuri ukuri kuko abandi bantu bashobora gutekereza mana hari n'abantu rabonaga batekereza bandika ku mbuga nkoranyambaga bakandika bati ngo niba kwa mugani ngo yaramuhaye ikamba kugira ngo amuhe sex kandi ari mukuru ti nko kugura indaya ti ndaya uragenda ugakoresha ubashuhabwa n'amafaranga ubashuhabwa n'amafaranga ukavuga ati ahubwo nukubanza ukamenya ukavuga ati indaya mu Rwanda ziremewe yenda simbizi baza amategeko yenda aza kutubwira niba indaya mu Rwanda zemewe ati rwose ati gukoresha ubasha hawa ati afite ati ndurenda guhikamba nawe ariko niba aba miss umwe babiri banditse bakandika bati ibi bintu nta byatubayeho nshobora no kubona n'abandi banditse ibindi bitandukanye ari kubyumva cyane ko noneho kugeza nta muntu uravuga ngo avuge ngo ibi byarankorewe izi nyandiko zombi zimaze kujya hanze yaba rwa Elisa n'urwa Muheto zakweretse iki
cyangwa se wazikuyemo iyi analyse cyangwa se wazikuyemo aya makuru kukuru umunyamakuru nzanyeretse ko umutara makuru zanyeretse ko hari abantu bagifite imitima atari kuvuga ngo nukurengera umunyabyaha bajye banyumva ngiye mungerageza kuba specific muhagati kandi icyaha nikimuhama azahanwe byemewe n'amategeko azahanwe rwose uri kubyuka kuko nta muntu uri hejuru y'amategeko ariko nanone niba abantu uri mu bibazo kona ni ibibazo igihugu cyose cyahagurukiye man umukobwa akaba yatinyuka kwandika message nk'iriya akaba no mu kugira ati tutita wenda ntituzi yenda ngo yashyizweho pressure ingani ariko kuri muheto pressure nabigusobanuriye none se yamushyizeho na pressure yandika chat kuri telefone ye personal genda yamuhereza copy kuko yenda forma zose twabonye imyandikire yo ndijya gusuretse umukono wa biki nta gusa umukono kandi imikono barayipima mu Rwanda haje ikora Rwanda Forex Laboratory ipima imikono akabapima umukono ati uyu ni uwa muheto cyangwa si uwa muheto uri kubyumva niba koko ariwe wisinyiye akanandika message Elisa none aka ariwe wari gukora mobilisation y'abo bakobwa nawe akaba ariwe wabyiyandikiye deja noneho reba muri bo bafite mani bafite kandi nigeze kuganira n'umukobwa mani muri reality aya ariko ntaza gusobwa oya ntaza kwisobwa ntaza kwisobwa urumva niba abakobwa bashobora kuba bafata mu buryo ki mu maranga mutima yabo bakavuga ati reka dushyigikira umuntu niba ari nubwo ari mu bibazo reka inshuti uyibonera mu bibazo mani beka niwaje gukora post n'undi mugoro kuri Twitter yo muri mu bicyongereza avuga tuzabona inshuti nyazo igihe uzaburi mu bibazo mani nishobora kubona umukobwa umwe babiri bakandika biriya kabone nubwo baba barabikoze mu buryo budahuje n'amategeko yenda batanabizi kuko nabo si benshi bazi amategeko mani twese si tuzi bisobanukiye cyane ibintu by'amategeko bakabikora ariko deja baba bagize initiative kabone nubwo biriya bitekerezo byateshwa agaciro ariko byibuze bagize iyo initiative yo kuvuga ati turahagarara kabone nubwo nyuma bakwivuguruza ariko muri reality no mu mutima wabo baba bagaragaje aho uruhande bariho mani bira bintu n'umutima mani n'umutima ngiye nicyo kintu nabonyemo kandi abandi n'abanyarwanda twige mani kutabindyarya twige kutabindyarya kuko icyo nabo kubonagaho niba ntakibonye nyine nta hantu tugihuriye ubushize wabikomoje ariko wenda bifite uko byahindutse cyangwa se ufite none uko ubibona wenda ubu uvuze ku kintu kijyanye no kubindyarya nabonye nijoro witwa Kejo na posting ati bimwe mu ingaruka zizava mu guhagarika kwirushanwa akomoza no kuba abanyamakuru bamwe hari ababonaga amafaranga avuye muri rino rushanwa bagiye kuyabura ubisanisha ute ni uruhare inkuru wari wabona ivuga ku byiza Prince Kid yakoze nishwe kuva 2014 kugeza ubu ngubu kuva yafunga hari nimo nuko se badafite dashboard bandikiramo media house zamusponsorizaga zaramwihoreye exactly man ngiye reka nkubwize ukuri nge nzahama ku bitekerezo byanjye mpamanywa n'umutima wanjye nta muntu ushobora kumbwira ngo ngwino ukore ikiganiro ngo nguhe amafaranga ibyo byo ntibibaho nta muntu ushobora kumbwira ngo fata amafaranga ukore ibi ngibi ibyo byo ntibibaho nzahamanya n'ukuri kwanjye nge niyo nafungwa mvuga nti nziza ukuri nzaba nishimye ko nuni nzagerayo n'abundi mpamye ibyo bitekerezo byanjye nta kizahindura kuba uwari uwo ndiwe ariko iyo umuntu ageze hariya mani tukaza tujya kuri kote imwe yo kureba ku byaha yakoze gusa akurikiranyweho purito nitureba ibyiza yakoze izi media house nazo bazikemangaho mani ayo mafaranga nyine kuko niba bayo kuko bari gutekereza ati kidi ntiramaga ibihumbi icumi none akaba afunzwe n'undi se ndaba mushaka hiki zereka ntegereze uwo azahirushanwa none wawe ugomba ariwe nandika y'ibyiza bye kandi uzaba ubibona ahirushanwa rizerekeza ibinyamakuru bizabyandikaho si turi kumwe iki kiganiro hari aho kizajya aho uzabibona ko ibi niba rushanwa nibagira urundi rwego baruha cyangwa se bariho umuntu runaka
uzabure uburyo media zitangira gutaka ibikorwa by'uwo muntu itangira gutaka ibyiza yakoze kandi kuko nibyo byiza babifite kuko ntago baguha ikintu nka kiriya nta byiza bindi wakoze rekana kidi impamvu ari muhaye nuko yari yarategutangiye gutegura amarushanwa kera yenda bya SFB abantu ni babyibuka zamani ibintu nk'ibyo ngibyo so rero abantu man niyo mpamvu ngiye nakunze bari abakobwa no kuri stati zanye nabi postings ndavuga nti niyo mwabizira ariko muri muri position zanyu ukaba wowe man erega kubaho nirimo no kuvuga ngo ntumenye ukuntu baye wavutse ntunamenye nuko upfuye imana yo nyine nibi bizi ikingenzi gusa no guharanira kubaho muri mu nkweto zawo kubaho uri wowe wanyawe yego nayo ugiye kujya ku ruhande ugiye ku ruhande man imodoka yakugonga ugapfa cyane cyane nta muharanire kuba abo muri bo man abo muri bo nibi ikintu kiguhamanywa n'umutima wawe gikore yego ari kugipfa kuba kiri mukuri nyine nanone wa ku itariki esheshatu mata 2022 mbere gato yuko hatangira kwibuka wa postinze Miss Elsa wari wamenya amakuru hari ikindi kintu wari ukoreye mbere gato yo kwibuka ni itariki esheshatu z'ukwa gatanu ejo bundi ejo kwa gatanu ngira ngo ejo bundi z'ukwa gatanu n'ukwa gatanu mbere yuko atabwa muri yombi hari ku cyumweru I think niba tari ku wa gatanu okay ariko nari namupostinze nandeka ko kari misi ngiye nkundi ngiye nakunze uburyo kiyavuje abaturage urushaza nkunda uburyo kiyabikorwa bye nkunda n'uburyo ki rwose muri rwa rwego rw'abantu bo kuri Twitter babaca amarenga oya ngiye ndeka n'umuntu umenya amakuru nange nyahawe n'abayashinzwe urumva komanda kujara kuzangongesha file kuzangongesha rukuta rw'iyariko oya ariko bya byose speculation zirakora kare wabwiye uti bihuha biremewe by the way hari guhamakuru hari amakuru ndi kumva kandi bihuha biravuga no kubaho byaje no kubaho ya nari postinze nari namaze kumenya ko hari gahunda samake mbona risa yatawe muri yombi byari biriho kandi mpamvu mbivuze gutyo opostinze risa bidate kabiri dito tubona ibaruwa dito tubona ngo yatawe muri yombi wapostinze muhenga dito tubona ibaruwa ubu haragura ngo yatawe muri yombi rega ndakubwiye ndi umunyamakuru ko byagenda kose ngomba kumenya amakuru mbere y'uko abaturage bayamenya niwe ushinzwe kuyabatangira ninge nshinzwe kuya exactly ninge nshinzwe kuyaba kimwe nuko cyo no kumenya makuru inzego zitaze turaje sana ugasanga abaturage barwaye amavunja ugahamagara meyuti abaturage ko bimeze bitose donc mu nchingano zanje harimo kumenya makuru uri tangaza makuru y'amvuga ngo n'ubutegetsi bwa kane itangaza makuru ryubatse kuryo kishora gusenya cyangwa rikangiza ero cyaseru kubaka ariko iyo ubikoze neza mu buryo bwawe bwa kinyamwuga sometimes nubwo bitaba bwa kinyamwuga bitewe na nibikoresha ubufite niki urumva nkiba wavuga ngo ngiye gukora inkuru ncukumbuye udafite ubushobozi ntayo wakora ntago wavuga ngo ugiye gutegura abantu ngo bashyire ushobora kuvuga ati ngiye gukora inkuru icukumbuye kwinyerezwa ry'imitungo yenda ryo muri company itwa Jaras Limited ubwo navuga ikigo bakaza kunyataka ati he duha makuru tubwire uko bayinyereje cyitwa Jaras Limited nange barangiye nkavuga ni ngiye gushakamo umuntu hari ufata ibyemezo muterete mpimera abakobwa imyanya ati ngo se nabishwa banje n'iki ariko abakobwa akajyamo bafite mission akajya andi potingira day to day byo icyo gihe rero nibwo wavuga ati ndi gukora itangazamakuru ariko mu buryo buke mu bushobozi bukeya dutuba dufite natwe turagira sometimes noneho hari n'igikora inkuru nkavuga ni mfite inkuru editor bakakwangira kuyicisha ku kinyamakuru cyane ukahita uvuga ati okay nawagira nisa nta kintu uba wabihindura hari igihe bitari mu murongo w'icyo gitangazamakuru ariko amakuru yawe hari ayubuzi hari nayo makuru abazwi reka dusoze twitege iki twitege ibintu bidasanzwe kuri iskandal bidasa ibyo twe twatekerezaga muzatungurwe no kubona atari byo bibaye niba utekerezaga ko bari izajya iburyo kubona bari hindukiye ibumoso icyo cyo rwose ndakiteze 100%
ikindi cyakabiri abafite mu nshingano ni badufashe Miss Rwanda ntizahagarare pe ntizahagarare dukurikije akamaro kayo tugendeye ku na blandi nyirizina nk'ubu bayikubise nka Visit Rwanda nako Visit Rwanda ngenda yemera cyane abantu ari smart ntibajya mu bintu by'akavuyo kuko ntago abaramamaje ku mupira wa Messi mise ntago ni igitekerezo cy'umuntu wavuze ngo Visit Rwanda kuki ngo ijya ku ma equipe yo muri basket ariko ntije ku mavubi mane amavubi ava mwirushanwa afite inota rimwe ubwo ibaza iyo brand ariko rero Miss Rwanda uziko zari jazira ziri kwandika za TV5 Monde zaki yeah. Yes nese ndakubeshya mane Miss Rwanda ni brand kwa mamaza kuri ba bakinnyi birirwa bahara aya menye kejo ari muzabarindiriza Yes. Ni byo gukina umupira byaranjavutse ubu ngubu rwo ariko kera ndiye ngo mukinye ikomeye. Ya kipe se ari kirere ntukifone. Ine. Kipe. Yabanyamakuru se. Oya imisa ni kirere ndavuga. You fun. Yese. Mm. Ye kipe uri kuvuga. Ayo. Ndana yize. Kipe mfana, fana ikipe ya Lyon Sport. Naze uru numwe. Nka fana Arsenal. Ariko mujya muvuga ngo ikirere ni icya. Eh, eh. Ubu numvagamo za Rwandeya. Akonman. Eh, Lyon ni ikipe udashobora kwanga niwe. Mani gufana Lyon ntagari urukundo. No, biravukana. Bikerekerekerekerek. Niandi iratsi umureyo ni mu maraso. Iratsindwa gakubitwa karira mure yakuze ejo bundi rwose ndi kwiyumvamo ko APR tuzayikubita nk'ibitego nka bitatu kimwe n'ejo plutôt ejo londe ewa ni bitatu kimwe ndabibona rwose abantu mu bettinga ni mujye ku bettinga mushyireho ubutunzi bwanyu niba ufite minerivale rwose yishyireho shira kuri mure Ashkida nyende umukristo ntago nemera ariko reyo ejo rwose ndi kwiyumvamo kizakubita ibitego bitatu kimwe twimanukira so rero Crema ngira ngo kuganira bari ukuganira kandi ibitekerezo birafunguye n'abandi bashobora kuduha comment ntabwo nkunda gukoresha nakubonye kwa Jarasi ebya niyo mpamvu dukunda gukorana ikiganiro mu ba mbere kuko aravuga ati iyo muganira biba ari sawa cyane ariko yes hari abantu nyine bakora ikiganiro kumva ko bari mu kiganiro ibintu bari cyane cyane iyo turi kwigana ku bintu bya entertainment urayizi ubuze icyo wambaza n'icyo nasubiza donc hari abantu biryohera mu mukobwa wamamagaye ejo ati ndi Nyarutarama atari ku kiganiro cyane nakibonye kwa Jarasi gifite isaha n'iminota inga ariko kirangiye numva ntabishaka urumva nk'uwo muntu hari undi wambwiye ati bo muri Amerika ati harya umukisha urumva nabandi Nibyo rero Crema ndagushimiye reka dutegereze wa mugandi cy'ubutabera buzatangira ngo iminsi 5 ubushinja cyabo bugomba kuba bufite Prince Kid na isa nk'iyarangiye igisigaye ni ukumenya niba bazashyikirizwa urukiko cyangwa se hari ukundi kuntu bizagenda ko byose birashoboka ahasigaye tukamenya ikizavamo buriya iyo byageze mu bucamanza biba bimeze nk'ibifungutse no gutegereza tukareba uko ibintu bizarangira ndagushimiye asante sana